Guy. Ariko nta n'imbaraga agira, no mu mikorere yose uba ubona ko ari igicucu. None se nanjye muramubwira, wagiye urareba uko ushoboye, ariko abandi nimba bahinze nawe ugahinga, hose uharajije, bazavuga ngo za mirima zarakunaniye cyangwa? Reka da, ibyo mu gishanga byose yarabyihereranye. Koperative niho amafaranga agacagaho. Muri make, twebwe mu mudugudu baratubanye neza. Ntawe se wari urayobora hehe? Hakuze ko amashuri nize gapfuye ubusa neza neza. Ko amashuri wabarize ukamara ibi bintu? Cyangwa ukubona ameze nkawe. Janda, ikindi rero uza bava kwaya. Uriya kwa siriyari? Buriya bari kwitwara, uzi ko namubwiye nti najye na ego. Cyo. Ye mukobwa, muha akayira mwana, muha akayira. Cyo tambuka. Ubwo wambaye utere, mukobwa, uhagarara, ubwo wambaye ute ko? Hanyuma wimbaza urinde? Icyo ufite ababyeyi? Urashaka kubaba, ariko abasaza b'iki Gusa ahubwo iyo biruta nibyo ngibyo, ukabyenurira rimwe ukambara ntabwo ubuzima. Uzaza abana bawe we. Tanda, si ubwo umuntu ubohewemo muri gutanga. Ariko rero nawe. Kandi nk'ubwo ngo wagera aho ujya bakaba baragutikiye ngo bamufashe ku Aha wagiye wumva. Ntasoni. Niba bameze ute, ntabiba bameze ute wowe? Ntiwange wese ubazanye hano kugira ngo Sinumvise ngo babateye amata. Wowe nawe ushaka kunzurira iby'iwanje, waguraga mu byawe. Ariko mva. Iki? Sinabonye wazanye umugore mutoya ukiri mutoya. Kahure n'amata kabiri. Sha, uriya we nakubeshya. Ukwiye mushuraga mu Uriya byawe. we nakubeshya. Ushuraga. Umva, uriya mugore uba n'umuhungu wawe Baramaze. Uzamusange. Baramaze. Dore uko kagenda kari gukonya konya karindagira karindagira. Mbakubwira nta ndakwiyama.